Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku ngingo mwatubajije ku bintu bishobora kugufasha kuba wabyara neza. Rero muri aka kanya twateguriye imyitozo wakora bityo ikaba yakufasha kubyara neza utabazwe. Muri ya Dr. Gasangwa Patrick ndakomeza kwakangura gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubashyiriraho ku gihe. Muri iki gihe nyine usanga abagore benshi bakunda guhitamo kubyara babazwe, aribyo twita cesarienne. Ahanini kubiterwa no gutinya kubabara cyangwa se kutabasha gusunika. Hari abumva ko gusunika umwana nyine ari ibintu bigoye cyane, bibabaza, bibangama. Rero mu gihe cyo gutwita benshi bavuga byinshi bitandukanye, ibyemewe n'ibitemewe gukorwa, ibiri byo n'ibitari byo. Mu bushakashatsi bwagiye bukorwa bwerekanye ko hari siporo zishobora kuba zagufasha kubyara neza kandi utababaye. Gusa ugomba kuzirikana ko mu gukora imyitozo ngororamubiri utagomba kwinaneza cyane nk'umuntu usanzwe, kandi ni ingenzi kubanza kuba waganira na muganga wawe ukamubwira se niye gukora siporo biremewe. Gusa icyo tuzi nuko ku babyeyi batwite gukora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri ni ingenzi. By'umwihariko zino siporo tugiye kurebera hamwe, uramutse uzikoze cyangwa se n'imyitozo uyikoze yagufasha kuba wabyara neza. Rero tugiye kubagezaho imyitozo ngororamubiri 5 yagufasha kubyara neza no gufasha umubiri wawe kwitegura umwana. Siporo ya mbere ariyo bita squat. Squat ni ubwoko bwa siporo bushobora kugufasha kubyara neza bitakugoye, ndetse niba ari siporo ukwiye gukora mu gihe utwite, ni squat. Zigufasha gukomeza imikaya igice cyo hasi mu mayunguyungu no gufunguka neza kw'inda ibyara. Nuvango icyo squat izagufasha gufunguka neza imikaya ikora. Urugero squat ikorwa: hagarara uhagaze wemye, amaboko arambuye, amaguru atandukanye, manuka gahoro ku buryo amavi aringanira n'ibirenge, asa usa nk'usutama, amaboko yerekeza imbere, wongere uzamuke. Ushobora kubikora neza nk'inshuro nka 20. Gukora uko ushobora gukora squat uhagaze neza uremye, amaboko ari imbere, ukajya umanuka amaboko akagera ikintu kikagera hasi, uhagaze wemye utandukanyije amaguru, amaboko ari imbere. Siporo ya kabiri ni kugenda n'amaguru. Kimwe mu bintu bikunda kugora no kubangamira abagore batwite ni ukukubwira ni ukuribwa umugongo. Kugendera n'amaguru uretse kugufasha kugabanya kuribwa umugongo, byanagufasha kuba wabyara neza. Kugendera n'amaguru bifasha umwana kumanuka mu gice cyo hasi, bityo ukabyara neza. Bifasha kandi nyababyeyi kwiyongera, bityo ukabyara bitakugoye. Ngako akamaro ko kugenda n'amaguru ku mubyeyi utwite. Siporo ya gatatu ni siporo ya Kegel. Iyi siporo twayivuzeho muri video zacu zitandukanye. Kegel ifasha imikaya yo mu rukenyerero gukora neza, igice akaba ari nacyo kigira uruhare runini mu gihe umwana arimo gusohoka. Kwikanya no kwikanyura kw'imikaya ari nayo ifasha mu gufunga inkari. Iminota hagati y'10 na 15 ku munsi bishobora kugufasha kubyara neza. Kuko Kegel zizakorwa ugenda unyonga hasi, bityo bikazagufasha kuba wabyara neza. Ikindi ni ukuzamuka esikariye. Kuzamuka esikariye cyangwa se stairs buhoro buhoro bishobora kugufasha kubyara neza. Iyi siporo ifasha kongera umuvuduko w'amaraso. Uko ugenda uzamuka umanuka bituma kandi umwana yicurika mu nda, bityo kubyara ntibikurushye cyane. Uretse ibi, ifasha kandi kwiyongera kw'inda ibyara no kongera inzira icamo umwana muri nyababyeyi. Byose byagufasha kubyara utababaye. Siporo ya 5 ni butterfly. Siporo ikorwa wicara ugasobekeranya amaguru. Niba kwicara ugasobekeranya amaguru. Siporo ifasha mu gukomeza imikaya y'umugongo, mu rukenyerero n'amatako. Ituma mu mayasha hagororoka, amaraso atembera neza mu gice cyo hasi, bityo bikoroshya no kubyara. Dore ko butterfly ikorwa ni ukwicara hasi cyangwa nko kuri tapi usanga ukoraho siporo usobekeranyije amaguru, hanyuma ukoresheje amaboko yawe ukagerageza kugeza amatako yawe hasi, kandi
ukaba wicaye wemye, ushobora no kwiyegamiza igikuta kugira ngo wicare wemye wenda. Ikindi ni ukuguma wicaye hasi gutyo byibuze amasegonda 15, ukabisubiramo inshuro nk'eshanu kugeza ku 10. Izo rero ni zimwe muri siporo zoroshye ushobora gukora. Ubushakashatsi ariko nanone bwagaragaje ko imyitozo ngororamubiri ari bumwe mu buryo bwiza bushobora gutuma ubyara neza, kuko bifasha umubiri kwitegura ibihe bikomeye byo kubyara ndetse no kugabanya uburibwe. Gusa nubwo iyi myitozo nyine yoroshye, ni ngombwa kuyikora uri kumwe n'undi muntu wagufasha mu gihe ugize ikibazo, kandi ni ngombwa kubanza kugisha inama muganga wagukurikirana mbere yo kugira imyitozo ngororamubiri ukora, by'umwihariko indi imaze gukura. Uko inda rero igenda ikura, hari aho ugera gukora ino myitozo ngororamubiri twagiye tuvuga ruguru, bikaba bitakemewe kubera ko bishobora kugushyira mu kaga ari we mubyeyi utwite ndetse n'umwana utwite. Impamvu ari byiza mbere yo gukora imyitozo ngororamubiri, ni byiza ko biganiraho na muganga, ariko uwayikoze neza imyitozo ngororamubiri bishobora gutuma umubiri we ugira ubushobozi cyangwa se ukomera ku buryo ashobora kubasha gusunika umwana neza nta kibazo agize, mu matako ye yiteguye, ntagire ikibazo, ndetse n'uburibwe yazagira usunika umwana cyangwa se abyara neza bukaba bwagabanuka. Murakoze cyane mwe kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Mukomeze mukore subscription kuri YouTube channel yacu. Bye bye, ciao ciao. Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku ngingo mwatubajije ku bintu bishobora kugufasha